Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi nongeye kubasuhuza, muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi Bruxelles mu Bubiligi. Ndi kumwe na Padiri Fortunatus Rudakemwa, dukomeje bya biganiro byacu ku mateka. Padiri Fortunatus, reka dukomeze ibiganiro byacu by'amateka. Nibyo, urakoze cyane. Reka dukomereze ku ivuka ry'amakomini, ubwo u Rwanda rukaba rutangiye ku buryo budasubirwaho inzira iruganisha ku bwigenge ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi 1962. Turibuka ko ku itariki ya 10 z'ukwa 11 1959 leta mbirigi yasohoye itangazo ryagenaga inzira u Rwanda n'u Burundi bizanyuramo bigana ubwigenge. Kuri Noheli ku itariki ya 25 z'ukwa 12 1959, umwami Baudouin wa mbere w'Ububiligi yashyize umukono we ku itegeko ryitwa Décret intérimaire sur l'organisation politique du Rwanda-Urundi. Ubwo abahaye abamuhagarariye muri Rwanda-Urundi uburenganzira busesuye bwo gutangira gushyira mu bikorwa ibikubiye muri rya tangazo, ari byo ishyirwaho ry'amakomini. Amatora mu makomini yagombaga gutangira mu kwezi kwa gatandatu 1960. Ishyirwaho rya leta y'agateganyo, gouvernement provisoire, hakurikijwe ibyavuye muri ya matora y'amakomine, nanone n'amatora y'abagize itegeko nshinga, amatora y'abagize inteko ishinga amategeko nayo y'agateganyo. Nyuma y'iryo shyirwaho ry'inzego zose z'agateganyo, amakomini, abajyanama bayo, leta n'umukuru wayo, inteko ishinga amategeko, nibwo u Rwanda n'u Burundi byagombaga kugera ku bwigenge busesuye. Ubwo za nzego zikareka kuba agateganyo, ahubwo zikayobora igihugu nyabyo koko. Kugeza ubu umwami niwe wagombaga gukomeza kuba umukuru w'igihugu, ariko akaba umwami ugendera ku itegeko nshinga, umwami urebera abanyarwanda bose, ubungabunga ubumwe bwabo, akaba hejuru y'igishobora kubatanya cyose, cyaba ubwoko, amashyaka, uturere n'ibindi. Nta cyiza nko kuba umwami ugendera ku itegeko nshinga, naho abayobora abaturage mu ngamba zose z'ubuzima bwabo bwa buri munsi, bakaba abantu bitorewe nyine n'abaturage. Intambwe ya mbere mu nzira iganisha u Rwanda ku bwigenge kwari uko sushofori zihinduka amakomini. Inini zagomba guhera ko ziba amakomini, intoya zigashyirwa hamwe ari ebyiri cyangwa eshatu, zikabyara komine imwe. Ako kazi se ko guhindura sushofori zikaba amakomini, ubwo na shofori zikaba zivuyeho, ninde wagombaga kugakora? Ni abagize inama nkuru y'igihugu yunganiraga umwami. Ni muri urwo rwego ku itariki ya 6 z'ukwa 2 1960, Bwana Yohani Paul Haruwa wayoboraga Rwanda Burundi yasinye itegeko ngenga, ordonnance législative,
nimero 221/52 rishyiraho inama nkuru y'agateganyo yasimburaga inama nkuru ya kera yari yarasheshwe ku itariki ya 10 z'ukwa 11 1959. Gusubira mu mazina y'abari bagize iyi nama nshya n'amashyaka bakomokagamo, nubwo twabibonye mu biganiro byashize, ntabwo ari ukurondogora, ahubwo birakwiye kuko bidatinze bamwe mu bayigize bazayivanwamo n'abayobozi b'amashyaka bari babereye abayoboke. Ibyo ntibyabujije inama gukomeza gukora, ariko byatumye urugendo ruganisha u Rwanda ku bwigenge ruzamo ingorane nyinshi kandi zikomeye kuva mu mezi ya mbere y'umwaka w'1960. Twongere twibukiranye rero abari bagize iyi nama nshya idasanzwe y'agateganyo. Uwa mbere yari Dominiko Mbonyumutwa wo mu ishyaka rya Parmehutu, uwa kabiri akaba Anastase Makuza nawe wo mu ishyaka rya Parmehutu, uwa gatatu akaba Agustine Ndayambaje wo mu ishyaka rya Prosoma, uwa kane akaba Isidore Nzeyimana nawe wo mu ishyaka rya Prosoma, uwa gatanu akaba Lazare Ndazaro wo mu ishyaka rya RADER, uwa gatandatu akaba Etienne Rwinyemera nawe wo mu ishyaka rya RADER. Noneho hakaza uwa karindwi François Nshogozabahizi wo mu ishyaka rya UNAR. Ndakeka ko ubushize nari nibeshye nkavuga ngo yari mu ishyaka rya RADER. Uwa munani akaba Karema nawe wo mu ishyaka rya RUNAR. Hanyuma rero uwa cyenda tugiye no kuganiraho mu kanya akaba François Ruzibiza wari umuvandimwe akaba n'umujyanama wihariye w'umwami Ndahindurwa. Ni ukuvuga rero ko iyi nama yari igizwe n'abarwanashyaka babiri ba Parmehutu, babiri ba Prosoma, babiri ba RADER na babiri ba UNAR. Bose hamwe bakaba 8, Abahutu 4 n'Abatutsi 4. Kuri abo 8 hakiyongeraho abantu babiri bari bafite urwego rwihariye. Uwa mbere ni Bwana François Ruzibiza twavugaga mu kanya. Nta shyaka na rimwe ryari ryamwohereje. Yari umuvandimwe n'umujyanama wihariye w'umwami Ndahindurwa. Akaba yaramuhagarariye muri iyo nama, bitabujije ko umwami yashoboraga ndetse yari afite inshingano yo kwiyizira ubwe mu nteko z'iyo nama. Ntiyigeze hakandagiza ikirenge na rimwe, kabone n'umunsi abayigize barahira. Hari ku itariki ya 6 z'ukwa 2 1960, ku umwami adahari bigatungura abantu bose kandi bikababaza cyane Jean Paul Harwa wabivuze mu mbwirwaruhame disikuru ye y'uwo munsi. Byumvikane rero ko François Ruzibiza yari we umukuru mu bareshya, premier entre les égaux nk'uko bavuga mu gifaransa, primus inter pares mu kilatini. Umuntu wa kabiri wari mu rwego rudasanzwe kandi ari muri iyo nama ni Umubirigi Bwana Hubert Bovy wari umujyanama w'iyi nama nyine. Yarashinzwe kuyigira inama, siwe wayiyoboraga, ariko niwe wari icyo bita mu gifaransa directeur de débat, niwe watangaga ijambo. Hanyuma byaba ngombwa wenda hari abari mu nama bashyamiranye akaba ari we ugarura ituze,
ariko inama si we wayiyoboraga, oya ntabwo yari perezida wayo. Igihe inama yagombaga gufata ibyemezo, Bwana Hubert Bovi ntabwo yatoraga, nta burenganzira yari afite bwo gutora. Ni ukuvuga ko abari bafite ijwi ari bariya 8. Mu nyandiko article nanditse kuri kamarampaka nkayitangaza mu kwezi kwa gatatu 2011 ku rubuga rwawe Bwana Gaspari rwitwaga Musabyimana.be. Ubu uracyahari padiri nuko rwitwa Musabyimana.net. Yego ubu rwitwa Musabyimana.net. Kuri urwo rubuga navugaga ko Ndahindurwa yijunditse iyo nama kubera ko 1/2 cy'abari bayigize bari Abahutu. Ibyo nanditse icyo gihe mu kwa gatatu 2011 nabitangiye kandi ibimenyetso tuzasuzuma mu biganiro bizaza mu minsi iri imbere. Ikindi nkeka cyatumye umwami Ndahindurwa atarakundaga iyo nama, cyo ntabwo nacyanditse muri iyi nyandiko kuko nari ntarakimenya. Yumvaga ko ari bwo buryo bwe bwo kwihimura kuri Haruwa, kuko icyo abantu benshi batamenye nuko mu nzira zinyuranije n'amategeko mu kwezi kwa mbere 1960 umwami Ndahindurwa yari yashyizeho inama ye nkuru, atinyuka no gutumira Haruwa ku itariki ya 11 z'ukwa mbere 1960 mu muhango wo gutangiza imirimo yayo. Birumvikana ko Haruwa atitabiriye uwo muhango, ibyo bigatuma icyifuzo n'igikorwa bya Ndahindurwa biba imfabusa, kandi abamwisangagaho bakamwumvisha ko yari yatamenye. Ukutaboneka k'umwami Ndahindurwa mu nama nkuru y'agateganyo n'ukuyivanwamo kwa bamwe mu bari bayigize bikozwe n'abayobozi b'amashyaka bakomokagamo, ntibyabujije iyo nama kugera ku bikorwa byaranze ku buryo budasubirwaho amateka y'u Rwanda. Reka tudatinze duhere ko tubisuzuma. Mbere yuko tubisuzuma ndagira ngo mbwire abatwumva inyito ya nyandiko twavugaga natangaje ku rubuga rwawe yitwaga Brève historique do Kamarampaka, le référendum qui le 25 septembre 1961 abolit la monarchie et instaura la république au Rwanda. Yari n'ubiracyariho washaka yayireba pari. N'ubiracyariho. Kuri ibi turi gusuzuma rero ivuka ry'amakomine kuzagera no kuri Kamarampaka, ejo bundi ku itariki ya 25 muri uyu mwaka w'2020 umunyarwanda witwa Edison Ndayisaba nawe yatanze kuri izi ngingo ikiganiro cyiza cyane mu Gifaransa kuri radio television ya Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Bwana Edison Ndayisaba nawe yabisobanuye neza. Reka dukomeze rero dusuzuma ibyo inama y'agateganyo idasanzwe yagezeho bitagombye kwibagiranwa mu mateka y'u Rwanda. Iyi nama niyo yize inononsora kandi ishyiraho umushinga wo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi mu turere twa Mayaga n'Ubugesera.
abakuze uyu mushinga barawuzi, witwaga mu gifaransa OBM, Office du Bugesera Mayaga, pardon. Iyi nama niyo yakoze imbanzirizamushinga wo gukuraho ubukonde bwari bwiganje mu majyaruguru y'u Rwanda, Gisenyi, Ruhengeri na Byumba. Gaspari, ntiwandusha gusobanura neza ubukonde icyo bwari bwo? Padi ni igika kizima gusobanura ubukonde. Bavugaga ubukonde n'ubuhake, ariko ngira ngo ubukonde bwari mu Ruhengeri na Gisenyi, cyane muri ibyo bice bya ruguru, aho umuntu yabaga ari umukonde nawe akagira abandi ategeka, nk'uko mbese mu majyepfo naho hari umutware w'umusushefu wagiraga abahatse. ahandi ho byari ubukonde, ngira ngo byari byerekeye cyane cyane ubutaka, bakavuga ko ari umukonde nuko ko yabaga yaravukiye aho, afite amasambu menshi, agaho n'abandi, ariko bagasa n'abamumenya. Ubwo rero yabaga ari umukonde. Ni ibintu birebire, cyerekana nongeye gusoma nkareba neza, ariko nshishije n'ibyo ngibyo. Ubwo nanjye nageze kuri iyi ngingo njya kureba ubukonde icyo bishobora kuba bivuga. Ubwo nibwiraga ko hari umukurambere wageze ahantu hari ishyamba agakonda, noneho ubwo butaka bukaba ubwe n'abamukomokaho. Abandi bose baje nyuma bakaba abagererwa, ntibagire umurima, isambu bigengaho, bakaba abagererwa, bakajya batirwa. Mu by'ukuri bigomba kuba ariko bimeze, ariko nasanze nta kintu cyoroshye kibaho. Ubwo nagiye gushakisha nihuta, nti ubukonde ni iki? Nsanga habaho ubukonde bw'ubutaka, habaho ubukonde bw'umuheto, habaho ubukonde bw'amatungo. None ndavuga nti reka tubyihorere, n'abatwumva nabo bazadufasha kubusobanura. Ariko nyine ntabwo cyari ikintu cyiza, kuko abantu bamwe bihariraga amasambu manini, abandi bakaba abagererwa. Reka twikomereze, ubwo abandi bazatwunganira. Iyi nama rero niyo yakoze imbanzirizamushinga wo gukuraho ubukonde bwari bwiganje mu majyaruguru y'u Rwanda, Gisenyi, Ruhengeri na Byumba. Ibyo iyi nama yakoze nibyo Perezida w'agateganyo Dominiko Mbonyumutwa azaheraho atangaza mu numero ya mbere y'igazeti rya leta mu 1961 itegeko rivanaho ubwo bukonde. Ahandi mu Rwanda ubuhake bwari bwaravuyeho mu 1954, ariko byari mu magambo no mu mpapuro gusa, kuko ibikingi n'ibisigati byari byaragumyeho. Ibikingi n'ibisigati twabivuganiriyeho mu biganiro bya mbere, igihe twavugaga ko guhera muri 1952 abahutu bari barize bifuzaga ko ibibi byose byarangaga ingoma ya cyami bivaho. Ubwo rero ibikingi n'ibisigati ntabwo tugiye kubigarukaho aka kanya, byadutinza cyane. Nibiba ngombwa tuzongera tubiganireho, ariko rero benshi mu baduteze amatwi bazi ibyo ari byo ibikingi n'ibisigati. Iyi nama niyo yabivanyeho. Ubwo ubuhake buba buvuyeho noneho mu by'ukuri, kuko muri 1954 hari mu magambo no mu mpapuro. Uwa mbere utarabyubahirije abikuyeho mu magambo ni mu mpapuro yari umwami Rudahigwa ubwe. Tugiye kubisobanura ubu ngubu kwaba ari ugusubira inyuma, niba ngombwa tuzabigarukaho. Reka dukomeze. Ya nama ivanyeho ubukonde, ivanyeho ibikingi, ivanyeho ibisigati, ubwo noneho n'ubuhake burashize buragenda. Itegeko ribivanaho umwami Kigeli Ndahindurwa yanze kurisinya.
rezida udasanzwe bwana Guy Logiste ararisinya kuko amategeko yabimuheraga ububasha. Ntabwo ngiye kwirirwa mvuga icyo ntekereza ku kuba Kigeli Ndahindurwa yaranze kubisinya, ariko rero buri wese nyine arumva icyo bisobanura. Yerekanye ko kuba umwami ugendera ku itegeko nshinga atabishoboraga kubera inyungu za bamwe mu banyarwanda, kurebera bose ntabwo byari bimworoheye. Dukomeze. Kuri 28 z'ukwa kabiri 1960, umwami Ndahindurwa abisabwe n'iyi nama idasanzwe y'agateganyo yasinye icyo bita mu gifaransa lettre circulaire, ibaruwa rwoma, ibaruwa igenewe abantu bose, avugamo ko inari ya Prosoma, Parmehutu na Raderi ariyo mashyaka makuru mu Rwanda, ni ukuvuga amashyaka afite abayoboke benshi kurusha ayandi. Mu gifaransa bayitaga les partis nationaux. Iyo baruwa yari mu murongo wo gushimangira ibitekerezo bya demokarasi n'ubutegetsi bwa cyami bugendera ku itegeko nshinga. Iyi nama idasanzwe y'agateganyo yunguranye ibitekerezo n'intumwa z'umuryango w'abibumbye, twaziganiriyeho mu kiganiro cy'ubushize, zasuye u Rwanda umwaka w'1960 ugitangira. Kubera ibiganiro zagiranye n'abari bagize iyi nama, zitahana icyizere ko demokarasi ari ikintu igishoboka mu Rwanda. Iyi nama idasanzwe y'agateganyo yasabye umwami Ndahindurwa ko mu rwego rwa politiki yafata ibyemezo bikomeye kandi bigaragara. Ari byo: icya mbere, gushyiraho itsinda rigizwe n'abantu 4 bavuye umwe muri buri shyaka muri ya yandi 4 yarushaga ayandi kugira abayoboke benshi mu Rwanda hose. Icya kabiri, kunoza uko ibintu bikorwa ibwami, protocole de la cour. Protocole y'ibwami, protocole umuntu yayivuga ate mu Kinyarwanda? Cyagize ngo amagambo ntagiye kuba make padiri, ubwo abatwumva bazatubwira. Abazumva bazatubwira, kandi hari ya nkoranya dictionnaire ya bwana Eugene Shimamungu izasohoka muri uku kwezi kwa 10 k'uyu mwaka. Iya mbere yari Ikinyarwanda, Igifaransa, indi igiye kuza ari Igifaransa, Ikinyarwanda, ubwo izadufasha cyane. Uko ibintu bikorwa ibwami, protokole y'ibwami ni ugutegura ingendo z'umwami abyumvikanyeho n'abagize rya tsinda, gushyiraho gahunda za buri munsi z'umwami, aho aza kuba ari ku isaha iyi n'iyi, abo yakira, igihe biri bumare, kandi buri gihe akaba ashagawe nibura n'umwe mu bagize rya tsinda ry'abantu 4. Mu bitabo nsoma ni uku bimeze. Kuba iki cyifuzo cyari kigamije kuvanaho akajagari ibwami, nibyo nitekerereza, ku buryo inkonkobotsi yose itaza iturutse ikantarange ngo ndashaka kubona n'umwami, kandi bakabonana koko, kwari ukugira ngo iby'ibwami bigire uko bigenda, ndetse n'umutekano w'umwami uhungukire. Ubwo ndumva ari cyo iki cyifuzo cya kabiri cyari kigamije.
ni byiza nta muntu wo kwinjira ibwami nk'uwinjira mu isoko no byari bikwiye. Icyifuzo cya gatatu, kwimurira ingoro y'umwami i Kigali akaba ariho ajya gutura. Ibi ngibi kwari ukugira ngo ashobore gukorana na rezida ku buryo bwa hafi, kandi ashobore no kwitarura abantu bamugiraga inama mbi, ashobore kwigenga. Ibi byo kwimura ingoro y'ikaje i Kigali nawe yari yarabyifuje kuva kera, uretse ko ubu bongeye kubimubwira. Icya kane kwari uko yemera abayobozi b'agateganyo bari barasimbuye abashefu n'abasurushefu. Icyifuzo cya gatanu, kwemera ko inama igira icyo ivuga ku byemezo byose umwami yifuza gufata. Icya gatandatu, gusinya cyangwa kugira icyo avuga mu minsi itarenze 8 ku nyandiko zose zikubiyemo ibyemejwe n'inama, bidakuyeho ko inama ishobora kumwongerera icyo gihe cyo gusinya cyangwa kugira icyo avuga kuri izo nyandiko. Icya karindwi, gukuraho Karinga igasimburwa n'ibendera ry'igihugu no gukuraho burundu inteko y'abiru. Iyi ngingo yo kuvanaho Karinga n'abiru yari ishyigikiwe na Raderi na Prosoma na Paromehutu. Naho inariyo igaseta ibirenge ivuga ngo ubwiru ni ikintu gikomeye mu mateka y'u Rwanda, ngo bumaze kwandikwa nibwo inteko y'abiru yavaho. Inari kongeraho iti Karinga yavaho ari uko byemejwe ku bwiganzure bw'amajwi mu itora rya kamarampaka ryitabiriwe n'abanyarwanda bose bujuje ibyangombwa bituma babasha gutora. Ibi byemezo uko ari 7, umwami Kigeli Ndahindurwa yabiteye utwatsi. Usibye icyifuzo cyo kwimuka akajya gutura i Kigali, kuko yavugaga ngo n'ubundi ngo niwe watanze icyo cyifuzo mbere y'abandi bose. Inama idasanzwe y'agateganyo niyo yize kandi irangiza umushinga wo gufata sushofori 544 ikazivanamo amakomini 229, hategurwa amatora y'amakomini yarateganijwe mu kwa gatandatu no mu kwa karindwi 1960. Amatora yagombaga kurangira abasurushefu n'abashefu bavuyeho burundu, bagasimburwa n'abayobozi b'amakomini, ariko abayobozi b'ibanze b'amakomini bari abajyanama ba komini, noneho abajyanama ba komini bakitoramo umukuru wabo uyobora komini, ari we waje no kwitwa burugumestre, ariko abayobozi b'ibanze bari abajyanama. Ubuso bw'ayo makomini bwakomeje kujya bugenda bwiyongera, ari nako umubare wayo ugabanuka, kugeza ubwo yari 145 mu myaka mike irangiye, yari asigaye ari 145. Iyo nama idasanzwe y'agateganyo yabayeho igihe cy'amezi 7 gusa, kuko yasimbuwe n'indi nama yashyizweho kuri 18 z'ukwa 10
18 z'ukwa 10 1960 hakurikijwe ibyari byavuye mu matora ya makomini muri Kamena na Nyakanga 60. Iyo nama nshya yatangiye imirimo yayo hashize icyumweru kuri 26 z'ukwa 10 1960 ari nawo munsi leta guverinoma y'agateganyo yashyizweho nayo hakurikijwe ibyari byavuye mu matora, ikanahera ko itangira imirimo yayo iyobowe na Minisitiri w'Intebe Gregoire Kayibanda. Ibi tuzabigeraho mu kiganiro cy'ubutaha cyangwa se ikizakurikiraho, ariko ndahamya ko ari mu kiganiro cy'ubutaha. Ubwo rero kuvuga no gutaruka, umuntu ashobora gutaruka asubira mu bya kera cyangwa se mu bizaza. Benshi mawo duteze amatwi baribuka ko kuri Repubulika ya mbere itariki ya 26 z'ukwa 10 wari umunsi mukuru wa guverinoma, umunsi mukuru wa leta, hari na konje. Hanyuma kuri Repubulika ya kabiri ku ngoma ya Habyarimana, uyu munsi wa guverinoma waje gusimburwa n'umunsi w'ingabo z'igihugu kuri 26 z'ukwa 10. Iyi nama turiho twunguranaho ibitekerezo yabayeho amezi 7 gusa, ariko ubu tumvise ko yakoze ibintu bikomeye muri icyo gihe gito. Muri icyo gihe gito cy'amezi 7 yanahuye ingorane tizijya zibura. Kuri 19 z'ukwa 5 1960 abayobozi ba Inari bari barahunze u Rwanda bategetse abayobozi ba Inari bari barasigaye mu gihugu ko bavana abahagarariye iryo shyaka mu nama idasanzwe y'agateganyo, kandi iryo shyaka rikaba ribujijwe kuzongera gukorana ku buryo ubwo ari bwo bwose n'iyo nama ndetse n'Ababiligi bategekaga Rwanda ubundi. Inari yo mu Rwanda yasabwaga kandi kutitabira amatora y'amakomine yarateganyijwe mu kwezi kwa 6 no kwa 7 1960, ndetse igasabwa no gukora ibishoboka byose kugira ngo ayo matora atazaba. Aha rero twibukiranye ko intumwa z'umuryango w'abibumbye zivuye mu Rwanda ku itariki ya 1 z'ukwa 4 1960 zanyuze Dar es Salaam kubonana n'intagondwa za Inari zari zarahungiyeyo, kandi izi ntumwa z'umuryango w'abibumbye zavuye mu Rwanda zitanze icyifuzo ko ayo matora yakwigizwayo. Guhuza ibyo bintu byombi byadufasha kumva ibi byemezo Inari ikomeje gufata. Ishyaka rya Inari ryibwiraga ko riri guhima Ababiligi n'impirimbanyi za demokarasi, ariko mu by'ukuri niryo ryihemukiraga ubwaryo. Padiri Alexis Kagame abisobanura avuga ati, ukwikubita kw'abarunari ntikwabujije inama gukomeza imirimo yayo. Ibyemezo bigenga imigendekere y'igihugu bikomeza gufatwa nta ruhare babigizemo. Bo ubwabo kandi bivukije umushahara wagenerwaga buri kwezi abagize iyo nama, ibikoresho bahabwaga, batakaza n'icyubahiro abagize iyo nama bari bafite, cyatumaga bahinduka rwose abavuga rikijyana. Mu rwego rwa politiki ni Padiri Alexis Kagame
Kagame ukomeza kubivuga, igihe inari yanze kwitabira amatora y'amakomini, iryo shyaka ryishyize akagozi mu ijosi, kubera ko ubwami bwari bwaracengeye mu mitima no mu mitwe y'abanyarwanda benshi cyane, kandi inari ikaba yarafatwaga nk'ishyaka ry'umwami. Nta gushidikanya rero ko iri shyaka ryari gutsinda mu makomine menshi hirya no hino mu Rwanda. Padiri, ibyo uvuga nibyo. Wa muzungu ujya nkubwira witwa Jasper tujya tuganira ku mateka y'u Rwanda. Muri ibyo bihe yari ku Kibuye, amatora agitangira, amatora y'amakomine yatangiye ya mbere, yari ku Kibuye. Noneho ngo akoresha inama, abwira abaturage ati rero mugiye kuzatora, ati buri muntu wese ushatse yakwiyamamaza, ati kandi buri muntu wese agomba gutora uwo ashaka. Noneho ngo hari umuhutu wari hafi aho ngo aramubwira ngo ariko muzungu vraiment ngo none se ngo ubu urakeka ko uyu muhutu, ngo yerekana umuhutu bari bicaranye, ngo uyu muhutu uyu nguyu namutora, ngo aya ngo nta muhutu natora, ngo nzatora umututsi, ngo umuhutu se yategeka ate. Ariko yabimbwiye ashaka kunyumvisha ko abahutu mu mutwe wabo bari barabogeje ubwonko ku buryo yumvaga undi muhutu atamutegeka. Nibyo uravuga nyine ko Ronari yari gutsinda ahantu henshi, ko abantu benshi bemeraga ubwami n'abatware, mbese bari barangije kumva ko umututsi afite ububasha, afite ubwenge kurusha umuhutu. Runari rero nta gushidikanya yari gutsinda henshi, ariko rero bagomba kuba baranze gusangira ubutegetsi n'abandi. Nta murima rusange aho kuwusangira wawusatura, mugani wa cya kinyogote. Ayo mahirwe inari yarayivukije, isigara ari nta hantu ifite ishinga ikirenge mu Rwanda. Ibi ngibi rero ababyifuza, ababishoboye bazabisome mu gitabo cya Alexis Kagame, Un abrégé de l'histoire du Rwanda de 1853 à 1972, kuva ku rupapuro rwa 282 kugeza ku rupapuro rwa 283. Kuba inari yari gutsinda amatora kakahava, tuzabigarukaho tuganira kuri aya matora ya komini, ku matora y'intumwa za rubanda no ku itora rya kamarampaka. Inari yari ifite ingufu. Kuri ibi, ibyo kuvanwa mu nama idasanzwe y'agateganyo kuri 26 z'ukwa munani 1960, Yozefu Habyarimana Gitera wayoboraga Aporosoma yategetse Isidore Nzeyimana wari uyihagarariye muri iyo nama kuyivamo. Sinzi icyatumye bimutegeka. Nzeyimana yahisemo kuva muri Aporosoma ajya muri Parmehutu, aguma muri ya nama. Indi ngorane iyi nama yahuye nayo ni ukudashyigikirwa n'umwami Ndahindurwa, kandi ari we mukuru w'igihugu. Iyi nama imwunganira, imugira inama nziza, agahitamo ahubwo kubangamira imikorere yayo. Akongeraho ikosa ryo kwandikira amabaruwa umwami Baudouin wa mbere w'Ababiligi na Ministre de Shriva wari ushinzwe amakoroni, atabimenyesheje iyo nama, atabimenyesheje rezida, atabimenyesheje mburamatare, ni ukuvuga guverineri w'u Rwanda Burundi Haruwa. Uyu mwami sinzi abamugiraga inama. Yandikaga ayo mabaruwa yandikira abategetsi b'Ububiligi avuga nabi ababahagarariye mu Rwanda. Sinzi niba atarazi ko umwami na Ministre de Shriver bafata ayo mabaruwa bakayoherereza rezida Logiste na Haruwa, bakababaza bati ibi ngibi twabisubiza biti dute, bakababwira bati ni mubyihorere. Ahangaha umwami wagira ngo nta bajyanama yari afite. Birababaje. Mu by'ukuri ni intagondwa za inari
zakomezaga kumujya mu matwi no kumugira inama mbi. Gushyira ku murongo protokole y'ibwami byari gukemura iki kibazo. Abarwanashyaka ba Parmehutu wa Prosoma na Raderi bakomeje kumubwira ko batarwanya ubwami, ko batabwanga. Bamwereka ibyiza by'ubwami bugendera ku itegeko nshinga, aranga ntiyava ku izima. Kuri 30 z'ukwa kane 1960, ayo mashyaka uko ari atatu yibumbiye mu mpuzamashyaka yiswe mu gifaransa Front Commun des Partis Progressistes. Ubwo tugenekereje ni ihuriro ry'amashyaka atagitsimbaraye cya kera. Bisobanura ko abayobozi b'ayo mashyaka bari batangiye nabo kwitarura umwami n'ubwami. Ku buryo bw'umwihariko, ishyaka rya Parmehutu ryabigaragaje ku itariki ya 8 z'ukwa gatanu 1960 irihindura izina ryaryo rikitwa MDR, Mouvement Démocratique Républicain, Mouvement iharanira demokarasi na repubulika. Repubulika rero ntijyana n'ubwami. Icyo gihe cyose abantu bavuga ngo MDR Parmehutu mbere y'itariki ya 8 z'ukwa gatanu 1996 baba bibeshye, ariko benshi barabikora, nanjye njye mbikora kenshi. Mbere y'ukwa gatanu 60 ukavuga ngo MDR Parmehutu. Icyo gihe MDR ntiyabagaho, habagaho Parmehutu. Ikindi kandi tutazi nuko MDR ije, inyito ya Parmehutu yavuyeho. Ibyo ngibyo ababizi ni bake pe. Hanyuma rero iyo nyito ya Parmehutu yaje kugaruka ifatana na MDR, bibyara MDR Parmehutu mu ntangiriro z'ukwezi kwa gatandatu hategurwa amatora ya makomine. Nibwo ishyaka ryabaye MDR Parmehutu kugira ngo iyo nyito ibafashe gutsinda amatora. Utwo ni uducogocogo dutoya ariko dufite agaciro katwo. Kimwe nuko muri 1973 Perezida Kayibanda yifuzaga ko inyito ya Parmehutu ivaho hagasigara MDR gusa, ariko rero kimwe n'ibindi byemezo byinshi ibyabaye muri 1973 byatumye ibyo bidakorwa. Reka dukomeze. Uwo munsi ku itariki ya 8 z'ukwa gatanu 1960 nibwo ishyaka MDR ryasabye ko umwami Ndahindurwa avaho, ntihagire n'undi umusimbura, ubwami bukavaho hamwe n'ibyabwo byose, Abiru, Karinga n'ibindi byose byazanaga n'ubwami. Barabyifuje ariko ntabwo bihera ko biba. Kugeza ubu Ndahindurwa aracyari niwe mukuru w'igihugu. Ukwezi kwa gatandatu gutangira yagize atya arigaba ajya muri Kongo kugira ngo azabe ari mu birori by'umunsi mukuru w'ubwigenge bw'icyo gihugu ku itariki ya 30 z'ukwa gatandatu 1960. Kuva kera kose nubwo ntabivugaga, nakomeje kwibaza impamvu umwami yigabye hasigaye ukwezi kuzuye kugira ngo iyo tariki y'ubwigenge bwa Kongo igere. Nabonaga ukwezi ari igihe kirekire kinini cyane. Bamwe mu bo twaganiriye bambwiye ko yatinyaga kuba yafungwa, kuba atarazize ibyo muri Ugushyingo 59 abantu bose biciwe iwe, amabwiriza abajyanama be batanze
kuba atarafashwe ngo acirwe urubanza hamwe n'abandi ni ukubera ko yari afite ikintu gisa n'ubudahangarwa immunité, ni ukubera icyo bita mu gifaransa raison d'état, naho ubundi dosiye ye yari ihari yuzuye rwose, ariko kubera ibyo maze kuvuga, kubera no gushyira mu gaciro kwa Harua, nta wigeze amurya n'urwara. Ariko tubonye uko yakomeje kwitwara muri za 60 nyuma ya 59. Noneho kuri 25 z'ukwa gatanu 1960 iwe ibwami havumbuwe imbunda n'amasasu byinshi cyane n'inyandiko byose byashoboraga gutuma atabwa muri yombi agashyikirizwa ubucamanza. Ibi ngibi biri ku rupapuro rwa 362 by'igitabo cya Harua. Ntavuga uwatanze itegeko ryo gukora iryo saka, ariko nta gushidikanya ko ari Guy Logiste wari rezida udasanzwe w'u Rwanda, kandi mu kubahiriza amategeko rezida Logiste akaba yari intarushwa pe. Harua rero agakomeza avuga ko Ububiligi, inzego z'iperereza z'Ububiligi zamenye ko Ndahindurwa yari yigabye kugira ngo aje gushaka muri Kongo no muri Uganda inkunga mu rwego rwa gisirikari n'urw'ububanyi n'amahanga, inkunga yatuma abasha gusubiza ibyo mu Rwanda uko byari bimeze mbere y'Ugushyingo 1959. Mu mibare ye iyi nkunga yagombaga gutangira kumugirira akamaro Kongo ikimara kubona ubwigenge. Ubwo mu kanya twibajije igituma yandikiraga umwami na ministre w'amakoloni Buruseli, ubwo ntabwo yari azi ko izo nyandiko zose zizagaruka zigahabwa Harua na Logiste. Iby'inzego z'iperereza by'Ububiligi ashobora kuba nabo atarazi ko biriho. Ibyo byose abamugira inama nibyo bagombaga kumubwira ko biriho. Reka twikomereze n'amateka y'uwabaye umwami wacu. Ariko yarigabye ajya gushaka izo mfashanyo zagombaga kumugoboka mu rwego rw'ububanyi n'amahanga, diplomasi n'igisirikari, Kongo ikimara kubona ubwigenge ako kanya. Gukusanya bene izo mfashanyo mu mahanga kugera no mu muryango w'abibumbye ntibyari bimugoye na busa, kubera impamvu twabonye mu minsi ishize. Inari yagendaga ivuga hose ko mu Rwanda hari abantu bitwa Abahutu badashaka ubwigenge, akaba ari bo Ababiligi bikundira. Byari ibinyoma, kuko Ababiligi abo bikundira byari bizwi, byari ibinyoma, ariko byaremerwaga. Hakiyongeraho ko abami bo muri Afurika bumvaga bagomba kugoboka mugenzi wabo umwami w'u Rwanda. Gukusanya izo mfashanyo rero Ndahindurwa nta kibazo byari bimuteye, nta ngorane. Hanyuma kuba abami baragombaga kugoboka undi mwami mugenzi wabo, abantu bazi amateka y'impinduramatwara mu Bufaransa mu 1749 n'intambara za Napoleon, ukuntu abami b'i Buraya bose bahagurutse bati reka tuje gutabara ubwami mu Bufaransa, abazi ayo mateka nta ngorane bagira yo kumva ukuntu Ndahindurwa byari bimworoheye. Kongo imaze kubona ubwigenge kuri 30 z'ukwa gatandatu 1960, umwami Ndahindurwa ntiyagarutse mu Rwanda, kandi icyo gihe
nta muntu wari wakarumwirukanamo nk'uko bizagenda nyuma. Icyo gihe yari akiri umukuru w'igihugu rwose. Ku itariki ya 9 z'ukwa karindwi 1960 yari Bukavu. Kuri 20 z'ukwa karindwi 1960 yongeye kugaragara Kinshasa. Ku ya 8 z'ukwa munani muri uwo mwaka yafashe ijambo kuri radiyo Kinshasa. Yakomeje ingendo ze aho yifuzaga kujya hose. Minisitiri w'intebe wa Kongo Bwana Patrice Lumumba yari yaramweguriye indege y'Indusiya yo mu bwoko bwa Ilyushin. Lumumba nawe ubwe yari yarahawe n'Abarusiya kandi n'abaderevu bayo bakaba ari Abarusiya. Aho Ndahindurwa yanyuraga hose yagendaga avuga nabi Abahutu n'Ababiligi, akongeraho ko bidatinze ingabo za Kongo iz'umuryango w'abibumbye nize bwite zizurukana Ababiligi mu Rwanda, Abahutu bakabona ishyano. Ubutwari bwo kwemeza ibi bintu yabukuragahe? Ubwo imfashanyo yari amaze kuzibona ziriho ziyongera, cyane cyane iz'Abarusiya. Abarusiya bashakaga kugira ibirindiro muri Kongo kubera ubukungu bwa Kongo, biri mu byo Patrice Lumumba azazira. Hanyuma rero gufatanya Kongo na Rwanda, Urundi, Afurika mbirigi yose, Abarusiya bakayigiramo ibirindiro ni ibintu byumvikana, kuko kugira ubutwari bwo kuvuga ibizaba mu Rwanda no mu Burundi, Kongo imaze kugera ku bwigenge, ubwo umwami yari afite ibanga rituma abivuga. Dore rero ikimenyetso simusiga cyerekana ko ishyaka UNAR ryari rifite ingufu pe mu muryango w'abibumbye. Leta y'Ububiligi ibisabwe cyangwa se ibitegetswe n'uwo muryango yatumije abari bagize inama idasanzwe y'agateganyo, harimo n'abahagarariye UNAR bari barivumbuye, ngo baze bagirane n'iyo leta ikiganiro cyimbitse, colloque, ku matora y'amakomini yari ateganijwe mu Rwanda kuva ku itariki ya 26 z'ukwa gatandatu kugera kuri 31 z'ukwa karindwi 1960. Intumwa za Loni za zindi zikaba zarifuzaga ko aya matora yigizwayo, UNAR ikaba yarifuzaga ko aya matora aba. Ibi biganiro byari biteganijwe kuri 30 z'ukwa gatanu kugeza ku ya 4 z'ukwa gatandatu 1960. Abahagarariye ishyaka rya UNAR banze kujyayo kubera ko ahantu n'igihe ibiganiro bizabera byashyizweho n'umuminisitiri w'Ububiligi atabanje kubagisha inama. Abagabo bari bizeye nk'uko byari biteganijwe. Ibiganiro byimbitse byabereye i Buruseli ku itariki ya 2 n'iya 3 z'ukwa gatandatu 1960, UNAR idahari. Ngo mbere yo kwemeza itariki n'ahantu bizabera, minisitiri w'Ububiligi yagombaga kubagisha inama. Imyanzuro y'ibyo biganiro yashyizwe ahagaragara ku itariki ya 7 z'ukwa gatandatu 1960. Umwe muri iyo myanzuro ukavuga ko kubangamira amatora no gushishikariza abandi kutayitabira bigizwe icyaha giteganywa kandi gihanwa n'amategeko. Ubwo UNAR kubera ko yari ifite amatwi yarumvaga.
undi mwanzuro wabaye ko amatora azaba ku matariki yateganijwe nk'uko twari tumaze kubivuga kuva kuri 26 z'ukwa gatandatu kugera kuri 31 z'ukwa karindwi. U Rwanda warukomeje inzira yarwo inari kubera kwiheza itabigizemo uruhare. Igihugu cya Kongo kikimara kubona ubwigenge cyahereye ko gihura n'ibibazo abantu batari biteze. Amakimbirane hagati ya Perezida Joseph Kasavubu na Minisitiri w'Intebe Patrice Lumumba. Imyivumbagatanyo mu gisirikare. Ukwibatura cession kwitandukanya na Kongo kw'intara za Katanga nyuma haziyongeraho na Kasayi. Kwibasira ababirigi bari muri Kongo. Bari benshi, hari n'abari baraje mu minsi mikuru y'ubwigenge barangije bajya gusura za pariki, inyamaswa muri za pariki zari muri Kongo. Hari n'abagiye ku mazi ntabwo bahereye ko bataha, bari bakiri benshi, ababirigi bari bakiri benshi muri Kongo. Usibye n'abasirikari bakuru b'igisirikari bari bagihari. Abanyekongo barabibasira ibi bitavugwa, kubakubita, kubakomeretsa, kubabuza uburyo, kubica, kubarya inyama pe z'umubirigi, kubarya, gufata abagore n'abakobwa ku ngufu n'andi mabi menshi. Nagiye nsoma inyandiko nyinshi kuri ibi bibazo Kongo yagize. Ni ibintu bitera urumeza, ni ibintu bitera ubwoba pe. Ibi byose amahanga n'umuryango w'abibumbye babigeretse ku mutwe w'Ububirigi ngo ni amakosa yabwo, ku buryo Ububirigi bwari bufashwe nabi mu bihugu byose by'i Burayi, muri Amerika. Abarusiya bose nakubwira bari barabagize umugani. Muroni nta muntu uhagarariye Ububirigi wavugaga, yatangiraga kuvuga bati yapfa ni bababirigi nta byabo na Kongo bye. Ababirigi bari bameze nabi, bari bamerewe nabi pe. Kugira ngo leta y'Ububirigi ishobore guhangana n'icyo kibazo cy'ingutu, Minisitiri w'Intebe wabwo Gaston Eyskens yatanze igitekerezo ko ababirigi bava mu Rwanda shishi itabona. Umuryango w'abibumbye ukohereza uhagarariye mu Rwanda ku buryo buhoraho, hakajyayo n'ingabo z'umuryango w'abibumbye zigafatanya n'ingabo z'Ububirigi kubungabunga umutekano mu Rwanda. Ariko kongera gutegeka u Rwanda, Ububirigi bukabireka, noneho bukita ku kibazo cyo muri Kongo. Ubwo amatora y'intumwa za rubanda yarateganijwe mu kwa mbere 1961 akegezwayo, agashyirwa ku itariki itazwi yari kwemezwa n'inteko rusange y'umuryango w'abibumbye yagombaga guterana mu kwa kane 1961. Iyi nteko yashoboraga kuvanaho aya matora kubera ingufu inari yari ifite umuryango w'abibumbye. Ubwo rero ibyavuye mu matora y'amakomini nabyo bikaba bitaye ingufu zose byari bifite, bikaba bibaye imfabusa. Mu by'ukuri u Rwanda rukaba rusubiye aho rwari ruri mbere y'ukwezi kwa 11 1959. Iki gitekerezo cya Minisitiri w'Intebe w'Ububirigi Bwana Gaston Eyskens cyari gihuye neza ijana ku ijana n'icyifuzo cy'umwami Ndahindurwa n'icy'ishyaka rya UNAR. Ariko Minisitiri Gaston Eyskens yari akigize ate kubera ibibazo byo muri Kongo. Mu kanya ko guhumbya ijisho umurabyo uratinda.
umuryango w'abibumbye wari gusubiriza Ndahindurwa na Inari, wari kubasubiriza u Rwanda aho rwari ruri mbere ya 10 y'ukwezi kwa 11/59. Abandi ba minisitiri b'Ububirigi kimwe n'Ababirigi bari mu Rwanda bateye utwatsi icyo gitekerezo cya Minisitiri Eyskens, bacyamaganira kure pe, ariko Minisitiri w'Intebe yanga kuva ku izima. Ahera ko yohereza Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Bwana Leconte d'Aspremont Linden i Bujumbura ngo yige ibyiza n'ibibi by'icyo gitekerezo, hanyuma azasubire i Buruseli afite imyanzuro ifatika ihamye. Ageze i Bujumbura, Bwana Leconte d'Aspremont Linden yatumye ku mwami Kigeli Ndahindurwa ngo aze babonane bungurane ibitekerezo. Ahangaha ntihagire uwirirwa abaza ngo yamukuye he kandi yaratemberaga na ya ndege Lumumba yari yaramuhaye. Ndahindurwa yakomeza gushyikirana na logiste na Harwa. Uburyo bw'itumanaho sibwo yarabuze, bakomezaga gushyikirana rwose no kuganira aho yabaga ari hose. Ubwo rero Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ububirigi ageze i Bujumbura yahamagaye Ndahindurwa ngo aze baganire kuri cya gitekerezo cya Minisitiri Gaston Eyskens. Ndahindurwa yanze kujyayo i Bujumbura kubonana na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ababirigi, ahubwo asabwa mu Minisitiri ko yamwoherereza itsinda ry'abamuhagararira, abahagararira umwami. Minisitiri arabyemera, ariko noneho na za ntumwa Ndahindurwa ntiyazohereza. Padiri Alexis Kagame ahamya ko hagomba kuba hari impamvu 3 zatumye Ndahindurwa akora iryo kosa ryamukozeho we na Inari. Si ryo rya mbere, si naryo rya nyuma. Impamvu ya mbere ivugwa na Alexis Kagame nuko abariraga kuri Ndahindurwa bagize ubwoba ko naje i Bujumbura Ababirigi bamuhamishayo. Ubwo rero bakaba babuze uwo bariragaho, inzara ikabica. Impamvu ya kabiri yaba ari uko Ndahindurwa yumvaga ko kuri we gushyikirana n'umuminisitiri byajyaga kuba ari ukwicisha bugufi. Yari umwami, yashoboraga kuvugana n'undi mwami nk'uko yajyaga amwandikira, naho ibyo kwitaba umuminisitiri oya, ntabwo byari bikwiye umwami wo mu kigero cye. Impamvu ya gatatu ni uko abajyanama be bari bizeye badashidikanya ko umuryango w'Abibumbye muri rusange, igice cyawo kigizwe na leta zagenderaga ku matwara ya gikomunisiti ku buryo bw'umwihariko, bazabusubiza ku ngoma mu Rwanda bamaze kwirukana Ababirigi, hanyuma ak'Abahutu nabo kakaba karashobotse. Ku buryo no kuvuga ngo yohereze intumwa zimuhagarariye agomba kuba yarabivuze yizeye ko Minisitiri ari bubyange, ubwo akaba ari we ugiye mu ikosa, umwami akaba abaye umwami w'u Rwanda. Byarangiye Minisitiri Leconte d'Aspremont Linden yiboneye n'amaso ye ko gukorana na Ndahindurwa ari ibintu bidashoboka, kabone no mu bimufitiye inyungu, uretse wenda ko atabonaga ko ari we uhungukira. I Buruseli, Bwana Gaspari n'abandi mwese muduteze amatwi,
babyakiriye nabi cyane kuko bumvise batawe mu nama n'intagondwa z'ingoma ya cyami mu Rwanda bari barakoranye igihe cy'imyaka hafi 50 birengagiza nkana akarengane kagirirwaga abandi banyarwanda cyane cyane ubwo abo mu bwoko bw'abahutu. Kugira ngo Ndahindurwa yanjye kujya kubonana na Ministre Lyndon Daspромont, ntabwo twavuga ngo yarabuze abajyanama b'abasesenguzi kuko yari afite n'abajyanama b'Ababirigi. Hari abaturage b'Ababirigi bari bamushyigikiye bamugiraga inama. Kuba yaranze kujyayo nuko imfashanyo yari imaze kuboneka itubutse ku buryo yumvaga u Rwanda azarusubiramo ku ngufu. Inzoka y'abari bagize leta y'Ububirigi icyo gihe yaracuramye bumva barazinutswe. Ubutaha tuzareba amatora y'abajyanama ba komini kuva ku itariki 26 z'ukwa gatandatu kugera kuri 31 z'ukwa karindwi 1960. Uko aya matora yagenze, ibyavuyemo, leta y'agateganyo yashyizweho bivuye muri ayo matora, inteko ishinga amategeko yashyizweho bishingiye ku byavuye muri ayo matora. Hanyuma rero hagombaga gukurikiraho amatora y'abagize inteko ishinga amategeko. Ibyo tuzabikomerezaho ubutaha. Murakoze Bwana Gaspari, n'abaduteze amatwi nabo barakoze.